Urumva ndi tayari. Hello? Umuhanda wa Nyamasheke Karongi. Erega ni rutoya ukurikije n'ibindi bihugu. Abantu benshi bakunze rutuye kugenda bibaza bati: "Ese uvuye Rusizi werekeza Kigali uciye muri Nyungwe cyangwa se ugaca za Karongi, buriya aha hafi haba ari hehe kugira ngo ugere i Muhanga?" Buriya iyo uciye Nyamasheke, Karongi, Muhanga, harimo urugendo rurerure cyane. Hanyuma waca Nyungwe ugaca Huye kugera Muhanga, wareba ugasanga ni naho hafi. Benshi rero bakunda kwinyurira, baturutse Rusizi banyura Nyungwe, Nyamagabe na Huye. Hanyuma abandi nabo bagakunda kwinyurira Nyamasheke, Karongi, Muhanga cyane, biterwa n'uko n'amafaranga yaho aba ari makeya, kubera ko uciye muri Nyungwe wishyura menshi bitewe n'uko uba waciye no mu bwiza nyaburanga, kandi kugendamo muri Nyungwe Hari n'agapikini kaduciyeho. bikaba bigorana cyane. Twabanje gucaho karimo kanywesha lisansi. Rero Kaduciyeho kihuse cyane. urugendo rwa Nyungwe Turavuga ngo kariya kantu usanga ari narwo rugufi, ariko kubera ko Nyungwe abantu bamwe batinya kuyicamo, niba Nyungwe oya k'agapikiniki abantu benshi iyo bageze mu inyuma kirima muri inyuma birahinduka, kaduciyeho inyuma ugasanga kaduciyeho. ntabwo ubuzima bwabo na kirima yo muri Nyungwe Oya. biri kugenda bihura. Kujyamo rero n'ubundi kwinyurira Nyamasheke, Karongi, Muhanga, kuko Ya pikiniki ikunze kuba niyo yiyi. ari kure, ariko akagenda neza nubwo hari Ntabwo amakuru. ya vatiri y'umukara niyo twasize ku mukoni, niyo tugiye tubona.